Reka twongere tubahe ikaze ku ishuri TV, isoko y'ubumenyi bugezweho. Ahangaha ni ahandi nyine twasezeranye ko tuzajya duhurira kugira ngo twungurane ubumenyi isi ikeneye muri iki gihe. Ubumenyi tubona ko hari icyo bwadufasha mu mibereho, mu kazi kacu ka buri munsi. Uyu munsi rero tugiye gukomeza na classe ya kabiri kuri SPSS, Statistical Package for Social Science. Ni software iri budufashe kwinjiza amakuru ndetse no kuyasesengura muri rusange, uko amaclasses azajya agenda akurikirana. Nanabashishikariza kuba mwararebye class 1, kuko kureba class 2 utararebye class 1, aho twavuze uburyo wensitara iyi SPSS ndetse na introduction ishoboka kuri SPSS. Ubu rero tugiye gusa naho dutangira na pratique noneho yo muri SPSS. Dutangire tuyikoreshe turebe SPSS iradufasha iki mu by'ukuri. Tunabasaba ko mwakomeza kudusura ku rubuga rwacu, ni y3@training.rw. Ubundi mukareba amasomo agiye atandukanye tunyuza kuri urwo rubuga n'ayandi makuru ajyanye n'amahugurwa dutanga hirya no hino mu gihugu, kugira ngo mube mwayitabira. Ni amahugurwa y'ingirakamaro, ni amahugurwa uvomamo ubumenyi bwinshi bugiye butandukanye. Aho waba uherereye hose rero ushobora kwitabira amwe mu mahugurwa yacu. Ariko kandi icyo usabwa ni iki? Iyandikishe online kugira ngo amahugurwa ayo ari yo yose yaba ateganyijwe ube waba uwa mbere wo kuyatendinga. Ni ibyo rero, ikindi ushobora no kutwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp, tukagushyira muri WhatsApp group aho uzajya ubona amakuru agezweho ku mikorere yacu ya buri munsi. Mbibutse ko iyi company ni Leak Reliable Immense Company, ni company izwiho gutanga ubufasha mu bushakashatsi ndetse no kwigisha professional courses zigiye zitandukanye. Reka rero dukomeze na class 2 ya SPSS. Turayifunguye SPSS ngira ngo iragaragara. Nyuma tukimara kuyifungura kangaka ubushize twaragasobanuye, hanyuma turaje tukanze cancer turayibonye. Ikintu hano cy'ingenzi tubanza kureba muri SPSS ndi bubanze gusobanura utu tuntu uko ari tubiri, akantu bita data view na variable view. Verisiyo yose waba uri gukoresha, mbibutse ko iyi ari verisiyo ya 16 ariko na 26 na 24 gutyo, nta tandukaniro cyane, kimwe n'uko muri class ya mbere twagiye tubisobanura kenshi. Ikintu cya mbere rero ubanza gukora ni mu bushakashatsi nyine busanzwe, ubundi ubanza wategura aho ibibazo bijya, kugira ngo ibibazo numara kubishyira muri SPSS uze kurikodinga ibisubizo, buri gisubizo kijyanye n'ikibazo cyacyo. Ibyo rero bivuze iki? Bivuze ngo dufite hano tu view tubiri, hari variable view hakaza na data view. Muri variable view niho twinjiza ikibazo. Ni ukuvuga wabajije umuntu ufite imyaka ingahe, hari igisubizo ari buguhe. Urabanza urikodinga ikibazo hanyuma uze kurikodinga ibisubizo nyuma. Niyo mpamvu rero hagati data view, data urumva ni za done baduhaye, variable view ni bya bibazo twagize ute twabajije. Nibyo turabanza tuze tudefinise cyangwa twinjizemo hano muri SPSS, hanyuma niturangiza kurikodinga bya bibazo tubone kugira ute tubone gushyiramo ibisubizo mu gihe turaba twavuye kuri tere gukusanya amakuru. Nk'uko bisanzwe cyangwa nk'uko cyagiye twabibabwiye muri class 1, turakoresha iyi questionnaire ni short term outcomes of road traffic injury in CHUK hospital. Ni ukuvuga ni nko kwetidia cyangwa gukorera kugenzura gusesengura ibibazo cyangwa ingaruka zabonetse mu mpanuka zo mu muhanda, ariko twifashishije abarwayi bagize uburwayi bukomoka kuri izo mpanuka nyine baherereye muri CHUK hospital. Turaze rero, ibibazo ni ibingibi: hari record number, hari date of admission, hari addresses, hari district, hari sector. Ibyo byose ni ibya wa murwayi. Iyi niyo navuga ko ariyo party ya mbere, ni patient identification. Ikintu turaze rero muri SPSS yacu, turaza tuvuge tuti patient identification ya mbere, ikibazo cya mbere ni record number. Record number turaza hano kuri name, ubwo ni name y'icyo kibazo, record. Ushatse warekeraho kuri ukayita record gusa, wayita record number ariko nta espace ijyamo. Aho gushyiramo espace ushyiramo iriya underscore, hariya muri name nta espace ijyamo. Hanyuma ugahita ukomeza imbere, murabona ko hahise hajyamo ibintu biri navuga ko biri by default, kuko ntabwo ari njye ubishyizemo, biriya bindi by'imbere. Ahubwo baraje barambwira ngo type y'icyo kibazo, type
type yacyo ni numeric, ariko mu by'ukuri ngewe nshobora no kuyihindura ikindi. Nshobora kuba wenda iki kibazo nabajije nubwo ari record number urumva ni imibare bari bunsubize, ariko hari n'igihe uzakenera string. String ni ukuvuga mu gihe bari bugusubize amagambo. Tuvuge n'urugero, hari ikibazo uri kubaza ubajije umuntu ngo witwa nde, witwa nde, urumva aragusubiza Theogene Kubaho ni Yesu. Urumva iryo ni izina, iryo niba ari izina ntabwo icyo gihe igisubizo ari numeric, ahubwo igisubizo ni iki? Ni string. Urazi ugire string, ariko hariya turerekeramo numeric. Hari n'igihe igisubizo gishobora kuba ari suforume ya date, ugahitamo imwe mu maformat uruzi hano, cyangwa se igisubizo akaba ari currency runaka, ugahitamo imwe muri currency, ndavuga mu buryo bw'amafaranga n'ibiki, cyangwa any scientific notation, cyangwa dot, cyangwa comma n'ibindi. Ngayo nguko rero, ahangaha turerekeramo iki? Turerekeramo numerique. Nizere ko mwumvise impamvu yayo, ni uko ibyo turi recording ni imibare. Hanyuma with ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga navuga ko ari nk'ingano y'imigemo igize igisubizo bari buguhe. Tuvuge n'urugero, nta muntu ugira imyaka igizwe n'imigemo n'imibare itatu, ntago bishoboka. Ntabwo uzo waba ufite imyaka, no, birashoboka, sorry. Ariko imibare ine ni urugero, tuvuge 1,252, nta muntu ugira iyo myaka. Ariko ushobora kugira wenda imyaka 125, aho iyi mibare itatu birashoboka. Ariko ahangaha decode number, kubera ko ku bitaro tutazi ngo bagarukira ku mubare runaka, dushobora kwishyiramo umubare dushaka, hariya biriyongera nta kibazo. 20, 50 ushobora gushyiramo n'amagana. Mbibutse ko ahangaha inyuma iyo atari numerique ari string, ni ukuvuga ari amagambo bari busubize. Tuvuge n'urugero, ubajije izina, ni byiza ko hano uza ugashyiramo umubare munini, ushatse washyiramo na 500, ntacyo byica muri analyse yawe. Hanyuma tugeze kuri decimals. Decimal, ese koko record number igira decimal? Ni ukuvuga ni nimero y'ifishi y'umurwayi, reka tubyite, cyangwa se nimero y'umurwayi, nta bice igira. Niba nta bice rero, kara kabiri ndaza ngakuremo, nako bari bampaye by default, ariko ndagakuramo nshyiremo icyizero. Twageze muri label. Label ni definition, ni long definition ya record, ya name ya hano. Ni ukuvuga ngo hariya, kubera ko nta space mba nemerewe gushyiramo hano, naza noneho nkidagadura nkandika ibyo nshaka, record number, kuko hano nshobora gushyiramo iki? Space. Iyo washyizemo label, ni nayo igaruka nk'izina ry'iyo variable iyo tutangiye analyze, kugira ngo ni ibintu tuzagenda tureba uko ama class azajya agenda akurikirana. Hanyuma tuze hano muri varies. Varies ndaza kubereka akamaro kayo nyirizina, ariko hano ntabwo tuyikoresha, kubera ko hari igihe ubaza ikibazo uzi igisubizo. Tuvuge n'urugero, ubajije umuntu gender, gender aragusubiza either male cyangwa female. Icyo gihe ibisubizo urabizi, gusa afitemo guhitamo kimwe, kandi urabizi neza ko atari bujye uhirya y'ibyo ngibyo. Ni hano rero muri values ushobora kuza ugafata bya bisubizo ari buguhe, ukabikodinga. Rimwe yitwa female, kabiri yitwa male. Noneho ku buryo nasubiza female ushyiramo rimwe, yasubiza male ugashyiramo kabiri. Ni uburyo bwo speeding up typing, kugira ngo bize kuza kugufasha. Ariko no muri analyse naho tuzagenda tubona impamvu yabyo, cyangwa n'impamvu biri ingenzi cyane. Missing ho hano, uri buze kudasubiza iki kibazo kijyanye na record number, haraba ari none nyina, haraba ari akadomo bisanzwe. Corone, kuba twavuga ngo corone, corone ni ingano y'aka kazu, nituza muri data, ni ingano y'aka kazu, kuba kaba ari kanini kanini gutya cyangwa ari gatoya, nibyo bita corone. Nk'iyi record murabona ko hariya harimo corone ya kangahe y'umunani. Nje muri data view, nkaza ngakurura gutya, nkasubira muri variable view, urabona ko bihise biba 30. So ni kiriya column ni ntacyo, bo ni ukuvuga ni kugaragazaho igisubizo kiri buye, hakaba hisanzuye, gutyo ni ibintu bitagoye cyane. Hanyuma align ni alignment, ni ukuba igisubizo kiri bujyemo hagati, ibumoso, iburyo. Ibyo nabyo ni style y'imyandikire, ariko ntacyo bivuze cyane. Akantu k'ingenzi nakangaka bita major. Major ibamo utuntu dutatu. Major, mwibuke ko turi kudefinisa variable imwe, ariko ahangaha ufata questionnaire imwe ukayishyira muri iyi variable view. Ibibazo byose ukabishyiramo, ntabwo biba bivuze ko ubishyiramo kuri buri muntu, ahubwo ubishyizemo muri rusange, ahubwo ibisubizo ni iby'uri coding ugendeye kuri bya bibazo. Turazagenda tubibona gake gake. Hanyuma hano narivuze kuri major, harimo utuntu dutatu: scale, ordinal ndetse na nominal. Scale bivuze iki? SK icyo bari bugusubize ni imibare. Tuvuge n'urugero, n'imyaka y'umuntu, uri kubaza imyaka ye, uri kubaza afite uburebure bungana iki,
uri kubaza apima ibiro bingana iki, icyo gihe ni iki, icyo gihe twaje muri scale, ni imibare ari buze kugusubiza, kereka iyo bifite iyindi forum, ariko aho ngaho ni imibare, afite amanota angahe, bintu nk'ibyo ngibyo ni imibare. Hanyuma ordinal ni igihe ibyo ari bugusubize ari amagambo ari rank. Rank ni ukuvuga primary, secondary, university cyangwa se ubudehe, category 1, category 2, category 3, twese tubizi neza kwiza ari nka rank. Icyo gihe ni amagambo ari kose forum ya rank, tuzagenda tubibona neza gake gake. Hanyuma tuze ku ka gatatu kitwa nomino. Nomino ahangaha ni cya gihe umuntu yisanzuye atari kuvuga ngo ibyo ari bugusubize ni amagambo gusa, ahubwo bitari na rank. N'urugero ubajije umuntu uti witwa nde, akakubwira izina rye, urumva iryo ntabwo ari rank, ntabwo urikompara n'andi mazina. Cyangwa se uramubajije uti wumva ari iki leta yagukorera ugatera imbere, urumva nabyo ntabwo ari rank, arakubwira uko abyumva. Ariko nubaza umuntu ngo wiga mu wa kangahe, mu ikihe cyiciro, arakubwira ngo niga secondaire. Niga secondaire urahita ubyumva neza ko yarenze primaire. So nibyo rero bijyanye na nomino, utu tuntu ni ingenzi. Aha rero ndarekeramo iki, ndarekeramo scale. Akenshi iyo hano ari number, ahangaha hakunze kuba ari scale, kuko ahangaha uba wagaragaje ko ikibazo cyangwa igisubizo bari guhe ari imibare, bityo rero na hano muri major kiba kigomba kuba majored mu buryo bw'imibare. Ubu turangije variable 1 rero, twasubiye kuri questionnaire. Variable 2 ni date of admission. Aka ngaka ashatse naza nkanaga copia like this, nkazamo hano muri label kuko kafite space, ntabwo naga pastinga muri name, ntika ntibyakunda. Hanyuma ni date, yes ni date of admission, tegereze gatoya. Date of admission, date of admission nayo urumva ni itariki, ntabwo nta bice. Hano nshatse muri name twavuze ko akiyandikiramo akantu gato cyane, ndaza ashyiramo date gusa. Gusa izi name uko zaba zingana kose ntabwo zigomba gusa, igomba kuba iri identique, ubwo nta handi naza kugira variable yitwa date. No, ngo yaza kuba date 2 cyangwa date 0 cyangwa date something, ariko bikaba bitandukanye. Kuri type ndaza ntabwo bikiri numeric, of course itariki ni imibare, ariko noneho hari forma igira yihariye, niyo mpamvu za hano ngahitamo date, ngahitamo format runaka. So day, month, year cyangwa se day, month, year ya hariya hejuru byose ntacyo bitwaye, nkagira okay. Hanyuma width urabona ko ihise iba anire, kubera ko itariki nyine width yayo ibisa naho izwi, reka tubivuge gutyo. Decimal nayo ni zeru. Hanyuma values nayo ntabwo turatangira gukodinga, ndetse na colonne n'ibindi byose twagiye tubisobanura. Major ni scale, kubera ko amatariki n'ubundi ni imibare, ntabwo ari ordinal, si n'amagambo. Ni ibyo ngibyo rero. Ubwo variable ya kabiri turayisoje, tuze hano kuri address. Noneho ikibazo ntabwo ari address, ikibazo ni province. Ubwo ndaza ndikodingemo province, ni ukuvuga province uwo murwayi aturukamo. Nindangiza nze hano province, of course uyu muntu ntabwo ari busubize ikindi kitari string. String nababwiye ko ari amagambo, ariko noneho ndaje mbabwira impamvu province nayo iri buze kuba numeric, mu gihe maze nandike province of patient. Hanyuma ahangaha muri values muzi ko province turazizi ko ari enye n'umujyi wa Kigali, ndashaka kuziha code, kandi iyo nzihaye code ni code y'umubare, bivuze ngo mbashatse kugaragaza ko icyo bari busubize ari umubare. Niyo mpamvu hano muri province ntabikoze, ntashyizeho string nubwo ari amagambo, ariko nemeje ko ari umubare kugira ngo nze kuza kubihereza iki, nze kuza kubihereza code. Cyakora iyo aza kuba amazina y'abantu ho ntabwo nabikodinga, kuko izina n'ubundi riba ritandukanye n'iryundi, ariko ahangaha kubera ko province ndazizi, ibisubizo ndabizi, niyo mpamvu nabikodinga kugira ngo buri murwayi njye mpita nshyiraho rimwe cyangwa kabiri bitewe na province aturukamo. So hano ndaza province ya mbere nshyiraho wenda rimwe rihagarariye west, kugira ngo ni ibintu bigaragara, njye kuri add. Kabiri kagahagarariye east, gatatu gahagarariye south, kane gahagarariye north, hanyuma gatanu gahagarariye Kigali City. Hanyuma nindangiza ngire add, ngire okay. Nta missing ni expecting, niyo zaza haraba ari akadomo bisanzwe. Hanyuma kuri major nabirekeyemo ko ari scale, ko ari imibare, kubera ko hano maze kubishyiramo imibare, buriya nizajya njya kuri codinga, icyo ndi buri codinge ni imibare. The same ninza kuri district,
nza kuri district nshatse zira district zose uko tuzizi ko ari 30 nazishyiramo cyangwa se ntaza nkemeza ko ahangaha igisubizo ari string kugira ngo buri muntu wese ajye yandika district district yuhe kubera ko district ni nyinshi district of patient hanyuma hano muri varizi iyo hari amza kuba nagize numerique ahana ari kuza nkabikoding cyangwa se ukabirekera string kugira ngo buri muntu wese ajye ahita yandikiramo district hanyuma cyangwa se nawe ujye uhita uzandika kuko ni wowe uzabiri coding hanyuma hano ni nomino kubera ko ni amagambo district ni amagambo twagarutse tuze tugeze kuri social no sector nayo ni kimwe ni district sector kuko sector ni nyinshi muzi ko tugira sector 116 ubwo rero byaza kurushya kuvuga ngo nze kuri coding ari imwe sector runaka kabiri sector runaka byaza kugorana cyane ngira ngo mubonye impamvu ngaragaje ko byaza kuba byiza umuntu abiri codinze abyanditse oriye yo kubiha code hanyuma twagiye tugeze kuri socio demographic data murabibona ko ari age ariko age ntabwo umuntu yemerewe guhita avuga ngo uburyo questionnaire ikoze ntabwo twabajije umuntu ngo imyaka ye duhite tuyandika ahubwo twamubajije imyaka ye twayishyize mu kiciri nuko uvuga natubwira ko afite imyaka 15 bien sûr turete tumushyira muri iki kiciri cya 13 kugera kuri 18 ubwo haba hari impamvu y'ubushakashatsi yatumye ufata imyaka ukayishyira muri category twere rero icyo turi buze hano muri SPSS turandikamo age of course iraba ari numerique kuko turashaka ku urumva twabigishyize en groupe kandi buri groupe ifite icyo ihagarariye age of patient hanyuma niturangiza aturaza rimwe rihagarariye iki rimwe rihagarariye kuva kuri ni play school 0 to 5 play school hanyuma nayiri ya 0 to 5 nshatse nayishyiraho nta kibazo ariko rekanyireke noneho kabiri karabagahagarariye school 6 to 12 hanyuma puberty pipati wa gatatu puberte hanyuma tuze kane ni adult hanyuma tuze gatanu ni odd then tugire okay ubwo birarangiye turangije kubi coding hanyuma ahangere reka tubanze dusavinge turaza kuri file tuze kuri save as cyangwa se kuri save kuko ni ubwa mbere iyi file yacu turaba tugiye kuyisavinga niba mubibona hejuru iyitwa untitled ni ukuvuga ngo nta title igizite ifite n'indangiza nze kuri desktop n'urugero niba ariho mfite kubisavinga indangiza nandike leak data leak spaces questionnaire n'urugero ni nayo tuzakoresha ubutaha dukomeza n'izindi niragize nze hano kuri save ubutaha rero tuzakomeza n'izindi variables ariko reka manze basobanurire iyi output ni ukuvuga ngo iratubwiye ngo save out file tuyisevinze kuri desktop tuyise leak spaces questionnaire.save byabaye compressed cyangwa byakunze iyi rero output ni nayo izazaho amatable amacharts ama graphs donc buri commande yose ni dutangira analyse icyo cyose tuzaya dukora kizaya hano kuri output rero n'indi second table n'indi second viewer ya SPSS twari turi muri data editor hano aho twinjirizaga amadone n'ibindi ariko nta murabona ko nta hashobora kuzajya tables cyangwa iki niyo mpamvu iyo utangiye analyse tables n'ibindi bita bijya kuri ya output ushatse nayo wayisavinga cyangwa ukaba uyiretse reka rero class 2 tuyisoreza ngaha mbasezeranya ko class 3 nayo ntabwo igomba gutinda bityo mukomeze muryoherwe na videos dushyira hanga ku ishuri TV iyi ni isoko y'ubumenyi butandukanye ubumenyi dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi kandi mu byukuri niba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe niba kandi usanganywe natwe ciao ukore like ndetse utere comment mutubwire ibitagenda mutubwire ibyo dushobora guhindura kugira ngo dukomezanye namwe mutwandikire kuri nimero ya WhatsApp tugushyire muri group ya WhatsApp aho uzajya ubona aya ma video atuki yasohora ako kanya murakoze cyane.